Yego rero data mubyeyi mwiza, data mubyeyi wandeze ukandemera ukangira umugabo mu bagabo, nanone amatwara mfite akorewe nyakesha, nagira ngo rwose data unkundire. Mbere y'uko mbabwira amazina y'inka, burya rero natwe abisasira gusenga abashumba tubanza kuziragiza gitari utanga kuramba imitago itazima kugira ngo arusheho gukomeza kuzishyigikira no kuziha kororoka. Data rero kandi mubyeyi mwiza, ibyo mvuga nimvaho si amazimwe, mwambatije mu bigabiro bya Rwabugiri ku itetero ry'Abatangana Kigali cya Mwendo, kandi mwambatije Rwangabo y'inkera intore ziri umunabi. Burya data ndi n'umugaragu utigaragura mu byaha, umufasha wanjye ni umwuka wera kandi nubatse ku rutare, niyo mpamvu data rwose ngira ngo mu nkundire nze kuza gutangira nambaza gitari utanguramo imitago itazima kugira ngo maze rero arusheho kuzishyigikira ndetse no kuziha kororoka nk'uko nabivuze mbere. Akira igihango erega ruhanga, sengwa singizwa hundwa impundu, njye manitse ijambo ngo riguhe ijambo kuri ijambo, maze ubwo dusaba ikeya udubinshi kuri rugira. Mushumva utashavuze ushoreye, ngo wa mushukanyi atsishobereza akazica kabiri zigashoherwa, mushumba ushaga ugaba ushishoje waduhanye twabaye waduhariye twababande ko twaba impehe n'ibyo waduharaze tukabihomba. Ngaho dutega amatwi ga data, twagaragu n'abasha tukubwire. Tugutuye umunsi ngo uze ubugenge, tuguhaye rugari ngo uvuge ijambo, maze ubwo byatunogera twese abavuga Yesu n'abavuga Yezu, abavuga Allah n'abavuga Imana, twese tugire tuti amen. Murakoze cyane mwamfura mwe. Yishyirana runyazi nibuce rwego na rwiyamirire ejo bundi rumenera ngabizahema. Iye. Dore rubibi rubereye ibirori intore zibereye guhamiriza. Mudahamagaza Imana ingoma nziza bayihamagara urumuri. Induru ivugije bemera mihigo mu gicuku n'iby'insengamihigo. Icyabiri cyane cyanjyana cyageze ku muguruka wa Nyabirubaruba Imana yihera ndaruye. Niba nzengere ku rutare rugereza imbyeyi imitako ikarutambuka. Data nazishima. Barakunkundira rwose, munkundire mpinira aha ngaha, ubwo tuza gukomeza igitaramo nanjye ndaza gukomeza, kandi ubwo zaje zaje mu zacu n'ubundi tuzakomeza tugende mbabwira amazina yazo. Ahubwo rero ko yabanza nkorera kuri iyi nkoni, dore ikibura barushimutse bashaka kuzishimuta, maze wakiriye inkuyu ugende uyijishe yorora inka. Sinakubwiriza icyo ikora, byaba bisa no gukirigita umukecuru kandi ikizira. Urakoze, aka ndagashyira imbere y'imbavu rwose. Urakoze cyane, urwo ruhanga nirwo nkomoko y'inganzo. Yego. Data se ugira ngo bariya bantu bose ni abatutsi? Wabibonye? Mwana ubare mu ruhanga, wongere uyihamye umugisha mpesheje. Urakoze byaraziye. Maze rero data ntaka ndagakunda, ariko ndaje mbabwire rero uburyo buno ubutumwa bugufi. Rugutwaza ntabwo. Ye, reka mbanze mbabwire ubu ni ubutumwa bugufi data, maze rero burya ngo iyi fa ivuga fiance, iyi a ivuga amagambo, iyi na ivuga nakubwiye, iyi ta ivuga turi babiri, iyi a ya nyuma ivuga arasohoye, buriya hari aramuhobeye kuko nibo nabwiraga. Ugize gute? Ize niyo. Yego. Maze bacabe ba bakobwa beza cyane bave koza bafate position maze banyitwarize. Ntabwo ndi umwikorezi w'inzoga ngo ngende umushumba. Mwamumera amashyi. Data natekereje. Yamba mu mupira dufite umutoza w'umuganda ajya avuga ngo the only challenge. Data rero buriya iyo byakomeye, iyo umwanya ubaye mutoya, namubonye ngo Yaje. Arabaza kibatenga. Sindi umwikorezi w'inzoga. Waza. Waza twi nushaka kunyura aho ngaho. Hose ni mu rugo. Hose ni mu rugo. Wavuna umuheha bakakongera. Maze muvandimwe wanjye dukomeze twishime dutarame buriya, ariko iyo wumvise ijambo ineza uri kwa Munyaneza ineza tuzageza ejo bundi. Dukomeze tuvuge neza. Ni Imana yaduhaye aya mahirwe kugira byiza nk'ibi tukabisangira. Maze rero data ntaka ndagakunda, ariko ndaje mbabwire rero uburyo buno ubutumwa bugufi. Rugutwaza ntabwo. Ye, reka mbanze mbabwire ubu ni ubutumwa bugufi data, maze rero burya ngo iyi fa ivuga fiance. Iyi A ivuga amagambo, iyi N ivuga nakubwiye, iyi T ivuga turi babiri, iyi A ya nyuma ivuga arasohoye, buriya hari aramuhobeye kuko nibo nabwiraga. Ugize ngo Iyi zeru yewe, maze bacabe ba bakobwa beza cyane bave koza bafate position maze banyitwarize, ntabwo ndi umwikorezi w'inzoga ngo ngende umushumba. Ariko mwamumera amashyi. Data ndategereje. Yamba mu mupira dufite umutoza w'umuganda ajya avuga ngo the only challenge. Data rero buriya iyo byakomeye, iyo umwanya ubaye mutoya, turakoma amashyi gusa. Namubonye ahubwo. Yaje. Aho waza kibatenga, sindi umwikorezi w'inzoga, waza nushaka kunyura aho ngaho.